Ya Hassan TV Official in association with Muhitinzi. Murabibonye ahantu byanditse hakuno. Urebe filime tangiye gake gake, bucece mu gace. Abasirikare bipampye King Platinumz, sindera ibuye director go bana, urutoki ruba ruri mu mbarutso ibyo bakora byose. Urebe filime witonze, mukore subscribe, share, comment, iki byose, ubundi mbahereze n'izindi zirenze iyi vuba cyane. Batamo hakuno, dutangira isheni, bashyiraho akanyama gake gake, bucece tu. Hakuno we rebe wari uri kwishyirira akanyama gake gake kumwiyenza dore icyanwa do cyabuze urwembe. Filime bahise ngo iki? Bahise Ruharwa. Iyi ni episode ya mbere kuri Hassan TV Official. Mukore subscribe, share na comment. Hakuno urebe, ubundi nta filime mbi nzabazanira. Gusa abana ibyo bakora byose urutoki ruri mu mbarutso do. Hey! Gake gake, bucece. Ni gereza irindwa n'abasirikare kugira ngo ubone ko abantu bafungirwa n'aba ari ibyebe bidasanzwe. Ubundi izindi gereza zirindwa n'abasiriveya. Hakuno umugabo arimo ashyiraho akanyama gake gake, bucece. Ari isheni, ari mu iroza, yimereye atyo do. Hey! Kwishyiraho akantu gake gake, bucece. Izindi mfungwa ziramuhabuka, zikabanza zikigira no ku ruhande, akabanza gashyiraho akanyama tu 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 tu. Dore ubwanwa do, aya ni uruzitiro rw'irimbi. Gake gake, bucece. Urebe filime witonze hakuno. Gusa abantu bose bafungiwe muri gereza sha ni abarakare, ni abaribwe sha do. Nta ubundi igihe navugiye ubu ndavuga ibiki? Nta jambo baravuga, ndaho yawe. Geso ntirara bushyitsi koko. Kagabo ufite ukuntu kaza kakamedita, kaba gatuje, kari poze, kaba kari poze. Umva wa kintu. Musa. Uriya musaza afunzwe imyaka 200 azira kwiba zahabu zo mu kigo. Ngaho afunzwe imyaka 200. Ngo kugeza Nimba ari yakatiye, nimba ariyo bamaze kumufunga, azira kwiba zahabu z'umukire. Kandi buriya umukire shawe kirazira kwiba umukire. Buriya umukire rega no muri gereza yaguhiga yakakwica. Tugatama. Koko. Katurabura ahantu ziri. Kakariya kaniga tugatemo, katurabura ahantu kasize gatsimbye boro. Ukuntu uvuga uti nje ariko ubu nanjye gaheze uko ndaha do, umuntu amaye miliyoni namufungirwa imyaka nk'itanu hakuno. None ko ntazo nzaba nkoreye, ntayo nzaba nkoreye. Haje hakuno umugabo waje gukinira we za filime yatangiriye. Urebe ari pose we, dore isura do do do. Nk'ubu nkwishe ntiwaba wizize kweri. Fata hakuno do, rebe uretse poko, kura amenyo igipfunsi kimwe. Undi usubishaka ninde? Twihetere, twihetere do. Hey! Musa, Musa, za kuri icyo kigoryi we, ni ko bari bagushutse cyawe. Bamutama nawe bamukubise ikibuno cy'imbunda. Umva inzogera mu matwi do, umva ubuduha bagukubita ikibuno cy'imbunda, ubwonko bukakushabuka. Sasa barakwereka hakuno. Rero nkubwire icy'ingenzi kuruta n'ibindi. Hari uwaje hakuno aza gutereta muri gereza, rebe. Ukora ibishoboka byose umunsi uberere hanze. Yaje gutereta, wumve deal. Yaje gutereta ati: "Ndashaka mukore ibishoboka ibyo ari byo byose uriya mugabo mumunsorere hanze." Bitwaye neza bagiye gusohoka bazahabwa hose. Naribi turaza kumuta kuri lisiti y'abagiye gusohoka, ubundi azagera hanze mu minsi mikeya. Rero bitewe n'umwanya wanjye mukeya ngira, Wumve. urabona kujya mpora nza hano biri kungora. Ngiye kujya nohereza umwe mu barinzi banjye. Arindwa n'ininja banzibona. Nguyu ntawe ntiwaza. Wagira umwanya muke, abakire si abantu. Sasa niki cyatuma wiba umukire akaza no kugufunguza? Ni ikibazo. Ibaza ariko nawe kurya umuntu akakwigiraho n'umwana mwiza, agashaka uburyo uva isheni. Abafite amatwi yo kumva nimwumve. Numvishe amakuru. Hakuno. Yuko bagusize ku rutonde rw'abantu bazahabwa imbabazi. Nibyo. Ese buriya ntabwo umuntu yakeka ko ari akagambane ka wa mukire? Sasa hakuno Emye. bisa nkaho zahabu zariwe zitanariwe n'umwe we hano, bisa nkaho ari abandi babiziranyo. Uriya mugabo, Wumve. Hari amakuru nagiye numva yuko yashatse indwanyi zizaguhiga numara kuva muri gereza. Ndabyiteze cyane, nizere ko wafashe amafoto. Hari agapapuro nari nakuzaniye kazagufasha nusohoka. Rebe. Kazagufasha nusohoka. Bamuzaniye agapapuro hano kariho amakuru, nasohoka nibwo kino kigoye. Isaha zirimo ziragenda, mwabaginga mwe kire musubire isheni. Niyo waba uri kuri lisite y'abagiye gusohoka, erega uba utarasohoka, cishwa hasi. Gusa hari amakuru bamuzaniye, basigaye bamuzaniye amakuru ari isheni. Zahabu yariye zahabu z'umugabo utaribwa, kandi baravuga ngo bad boy buriya wamurya utwo ariko ntiwaduheza. Hakuno urebe. Ikindi kandi, wa muhungu watwibye zahabu yafunguwe. Sasa tayari agisohoka isheni, amakuru bahise bayazanira boss wa murara watuririye boro yasohotse. Ipati yawe, tegura ba basore. Tegura abasore, nkwereke utuntu tujya kwikorera kiriya kirara tugitemo, rebe. So noneho reka bikurikirane. Ize gutya, sohoka hanze. Umusore uri hano, boss aramubwira ati: "We ntegurira abasore." Gusa umuraro ugiye kuva isheni wavuye isheni nawe arabizi ko hanze ategerejwe. Tegure. Arabizi ko bagiye kumuhiga uko byagenda kose. Yanyu nayabonye. Amafaranga yanyu arahari sha, mwe mwitegure mbere ku kuntu tugiye gukora akazi. Bakoze ku basore, baraye babararitse, si babyita kurarika abantu. Hakuno bukeye bwaho, tugarutse ku munsi ukurikiye, hari imodoka yari iri hano, urebe. Kumbe hari umuryaka ariho wibereye imihanda, ari guhiga ikiyede cya kibiriki tu. Umujangweri mbona bihita, uramubona, ariko hari yaje yiruka igitaraganya, sinzi n'iki byose. Hakuno ni filimi, gake gake, bucece. Uyu arayibona. Hey! Arayibona, biramucanga. Iyi ni umuryaka ariwe yikorera hano, nimba ari mu birombe by'amabuye, biramucanga. Zamuka hejuru, hari yaje yirukanka mu birombe by'amabuye ahantu utamenye wagwani ngo bimeze bite. Rebe hakuno. Hey! Uyitwaye imodoka harya nayo ngiye kuvuga ngo kibuno mpa amaguru, ubu ni kibuno mpa amapine. Hakuno to. Hey! Yirukanka, sinzi impamvu bari kwirukanka gutya, ariko turaza kubisobanukirwa. Vuyeyo hakuno, kumbe do abarimo dore igikoresho do. Hakuno umukire uwo baririye zahabu ziwe, baramuriye, kandi buriya kirazira kurya umuntu ukomeze unamuri hafi. Buriya n'urya umuntu ujya unamwica bihuriremo, atazabona n'uko agukurikirana. Rebe hakuno, agendana na escort y'umukobwa, ariko nanjye washe aka kantu kagezweho, naje nanjye shambereke. Ubundi njye ndi umukire, ikintu mbura ni kimwe, ni amafaranga gusa. Rebe hakuno, agendana na escort y'umukobwa, afite umugabo hano umurinzi ufite ikintu cyitwa imbunda, rifle, igikoresho. Wowe mbe hakuno cyawe uri gukubitwa, uyabireba biramucanga, ari kumva igipfunsi, boko boko, iyi kubita igipfunsi hahandi umuntu ashishuka intoki ari we uri kumukubita. Wibazeho ukuntu aba yakugize intumbi, boko kura amenyo. Ubu mwumva mwarampesheje? Ngo mwarandiye kandi murambeze. Ibintu byawe bibi. Ndewe burya. Ni ukuri kw'Imana, zahabu zawe ntabwo tuzi ahantu ziri. Gusa barara nabo ntago baruka, nta nko kwiruka. Boss pfuye ntariba, ariko simfana ubukene, nazagera mu ijuru se ngasanga kwinjira bisaba akantu, nkaba narabuze isi nkabura n'ijuru. Tu, he! Nzabura isi mbure n'ijuru, njyewe ntibikunda cyawe. Kura amenyo do koco, kura amenyo, bita ubuduha bukagaruka mu matwi, icyo bita kugukubita ubwonko bakabugira igikoma. Cira ikirembe cye, urapfuye. Ehehe, bose barikanze. Uwo ni boss ucira amaraso pako, kura amenyo, kubita iryinyo mwe bita isarabwayi, sorry, ibwene rikavamo. Hakuno urebe isheni, hari uwaciye isheni, hari uwagarutse mu gihugu. Iyi sheni uyiciye, ubundi uvanayo n'ibintu byawe byose bagufunganye. Sohokanye umuheto, genda yambaye ibintu by'igenda utamenya. Ako boss, iyo mikino murimo ubundi tu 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 tu, iyo mikino murimo ubundi vipi? Wagwani wasoje ibintu faya, hey! Umutwe. Umujagwera umuryakari arimo abibona, biramujabuka, biramujabuka, ubutaka buramujabuka, kiramurenga, kirenga umufana. Ndapfuye, ari kukubona rero babonye biyicira umuntu, nawe ntibagusiga amahoro. Tu zamutse ahirimanga atyo tu, hey! Uhaye misiyo yo gukurikirana abantu bose bafite aho bahuriye n'ibura rya zahabu zanjye, Yanyumva. uhereye kuri umwe kugera ku wa nyuma. Kuva ku wa mbere kugera ku wa nyuma, buri muntu wese wakoze kuri ziriya zahabu mukeneho kopi, wereke utuntu nikorera. Kore subscribe kuri Hassan TV Official, ubundi mbereke ukuntu tugiye kubigenza. Iyi seri zayo bahari ndende, aho wazayo bahari ndende. Mukore subscribe, share, comment, iki byose nkeneye kubyumva. Kumbe wa mugabo TV Shani do cyawe uretse TV Shani, dore uwo bahuye bwa mbere akivisheni zahabu, baramuzinga, baramuzinga. Buretse do, uretse urebe filime neza witonze, gake gake, bucece do. Baramuzinga, bamushyira hasi, nawe ntajya hasi. Zahabu yari umenye ari zahabu nyinshi cyane. Buretse poko, buretse do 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 do, buretse do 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 do, kagabo kamutamo biranga, gashyira ku ruhande. Uretse basubiranamo, subiranamo, kura amenyo do, taragera hasi muparika atyo. Uretse aramubura, aramubura, aburira mu myotsi. Mukinga agiye he? Mukinga agiye aburira mu mukungugu. Yehehe, mutamo uretse gusa kagabo yaramubuze, uko yakamubuza undi amukanguza umugeri. Uretse poko ye, bafu barazimena, gira gutya swata swata, akizwa n'amaguru. Ukuntu ubona ibintu utazi cyangwa ugakizwa n'amaguru, buriya nubona ibintu wanabipfira mu gihe ucika inzira z'ikigendwa. Yehehe, kura poko bamutamo. Uretse urebe filime wowe, kagabo kabasa ubutumwa do do, poko amurenza umusozi, amurenza imanga. Hey! Nta mikino. Uretse urebe wowe, futu amurenza umusozi. Hey! Mugabo si ubutumbi, amurenza umusozi. Nyagasani, biramucanga, biramucanga, kirenga umufana. Urebe nzaza dukomeza na episode ya kabiri, yari episode ya mbere, sibyo? Mukore subscribe, share, comment, iki byose, ubundi turye show.